Bantu mukunda My Heart, dore impamvu My Heart yatinze. Nizere ko rero mudukurikiranye kandi mukidutegereje, kuko My Heart mu kanya gatoya kari imbere ni uko twahuye n'ibibazo bya tekinike, kuri ubu ngubu My Heart ikaba itarabageraho. Niyo mpamvu rero tuje kuba twababwira ko My Heart turaza kuyibaha dukerewe, ariko mukaza kwihangana mugategereza kugira ngo igihe cyose irabibonetse tuzabone abantu murakunda My Heart, dore ko iyi My Heart aricyo gice cya mbere kirekire kigiye kuza muri My Heart zose zabanje. Ni My Heart ndende ku buryo abantu benshi muraza kubona ko hari itandukaniro za mbere rya episode za mbere ndetse n'iyi ngiyi igiye kuba yasohoka kuri ubu ngubu. Abantu mukunda rero My Heart, kugira ngo iyi channel mumaze kuyimenyera ko ari channel ya Kiramani cyangwa se Daddy, dukomeze tumushimira kuko akunda abantu bamukurikirana, agahereza abafana be umurongo mugari wo gutanga ibitekerezo. Ariyo mpamvu yafunguye indi channel ishamikiye ku yo yari afite kugira ngo ijye icaho amatangazo ndetse inyureho n'ikiganiro bita My Heart Analysis, kugira ngo abafana mutange ibitekerezo. Ubwo rero ku muntu ukunda My Heart, byakabaye byiza nimba ukunda My Heart ukaba wumva watanga ibitekerezo, hari ikintu ushaka ko wabona muri My Heart, hari inyunganizi ushaka gutanga, ibyo turabikunda cyane. Niyo mpamvu uwitwa Kiramani cyangwa se Daddy yarebye umurongo mugari wo guhereza abantu umwanya bakavuga kuri My Heart nta wundi, akabatereka mbashyireho ikiganiro My Heart Analysis cibanda ku ngingo zabaye muri My Heart, ariko My Heart igasiga zidasobanutse, maze mugatanga ibitekerezo kugira ngo My Heart yanyu ibemo ibitekerezo byanyu kandi bibaryoheye. Ibyo ngibyo bigafasha mu ikorwa rya My Heart, maze igasohoka vuba byihuse. Impamvu rero yatumye My Heart itinda nta yindi, niyo ngiyo. Twagize akabazo ka tekinike, ibyuma dukoresha cyangwa se hari kamera ndetse na kompiyuta yacu ikomeje kwatakwa na virusi. Ikindi kintu, bamwe babiri mu bakinnyi bacu bararwaye, niyo mpamvu mutari buze kubabona ahangaha. Ubwo ngubwo abantu mutari bubone ahangaha, mumenye ko abo ngabo bararwaye. Abakinnyi bacu tuvuga ati nibakomere kandi bihangane, baraza gukira. Ku muntu rero ukurikiye iki kiganiro ndetse ikaba ari n'itangazo, tuzongere duhurire muri My Heart Analysis. Ikindi kandi, abantu mukunda My Heart, mukaba mukunda Yannick cyangwa se Daddy bitewe n'ukuntu waba ushaka kumwita, nizere ko muri bukore subscribe ubundi mugakanda no ku nzogera. Murakoze cyane. Je nitwa Kingman, tuzakomeza tukabana, nizere ko tuzabana neza, nizere ko munategerezanyije ubwuzu kuko mu kanya mugiye kuba mwayibona. Mwakoze.